Ni The Kiss FM Drive hamwe na Cyuzuzo na Jado. Cyuzuzo, umeze neza cyane rwose, nanjye meze neza, abantu barabibona rwose, ariko nishimiye rwose inkweto Barabibonye. wambaye. Ye, barabibona inzira waciyemo, bahita babyibuka abo waciyeho. Mu Wambaye gitondo inkweto cya nziza. kare, merci beaucoup. Wambara size kangahe se? 36. Mirongo? 36. 36. 36. Aha. Ugurira ese? Muri ville tu. Mu mujyi? Hari umuntu njya ngurira. Mu mujyi se aba shop z'inkweto z'abana? Uri kugiyenzaho. Ntabwo ni kukwiyenzaho, kubera ko izo nkweto ubundi ni iz'abana. Kwa kundi umwana ushoje maternelle agiye kujya mu wa mbere, ni izi ngizi yambara. Bigenda gute ngo wambare nk'abana, wambare inkweto z'abana, utuma zihenda? Wese wambara kangahe? Yewe, njye nambara ine kane. Ine kane? Yes. Nukureshya, Jado. Ikirenge sinzi uko. Nukureshya, urimo Yes. urambwira ngo inkweto z'abana, nukureshya warangiza ukambara 44. Nambara 44. 44 niyo abantu bafite metero 1.80 kuzamura. Kandi mfite 1.64. Ndagusumba. Uransumba? We, ntabwo unsumba, ariko nanjye mfite ikirenge kiruta icyawe. Uko byagenda Wowe kose. utumye inkweto z'abana zihenda. Nawe abantu barebare babuze inkweto hejuru yawe. Kera nubyara ntuzigere ubagurira inkweto, bazajya bambara izawe zawe. So wowe ni ukuvuga yuko inkweto zawe ari za zindi bapimira ku kirenge bakadoderaho, ubundi ukazazikuriramo rimwe.